Ariko shigiye mwahereye mwebwe, wewe hari ikintu mutazi, reka nkubwire. Mbwira. Izo story zose mwate, none hariyo mbonye hano irandangije. Nk'ubu reka mbahe urugero nka buriya, iyo Wine zitaza kubaho, ubu Bobi Wine aba yitwa nde? Bobi Wine se? Mu bisanisha ibyo byo binkuyeho njye. Ahubwo se umwana wa Bobo Wine, iyo aza kuba Bobo Kanyanga, ari ikibazo. Ariko izi nzoga. Abyara neza, bavuye wowe rwose bakubashye kabisa. Ariko se ubundi Muri abana babi, abana babi. Mubaze rwose. Uhuru Kenyatta yatavukira muri Kenya, Mubaze, akavukira mubaze. nk'i Burundi, I Burundi, yari kwitwa ngo iki? Ubwo yari kwitwa Burundi ya. Noneho uraturangiye. Mbabaze musubize. Namubaze. Bebe Cool namara gusaza, Bebe Cool namara gusaza azitwa ngo iki? Ariko bavuga azitwa musaza hoti cyangwa se bushyuhe, nta kibazo. Urase man, numvise muganira cyane ariko ntabwo nabyitayeho rero. Wowe ushaka kuvuga icyo? Nanjye nafite agatekerezo. Yakitwa Bulldog, yari kuba umukanishi w'Inyamirambo cyangwa Ubwo rwose naho hose ni abakanishi. Reka njye. Yari kuba umunyonzi. Muvuga noneho mwe mwanyishe. Buriya yari kuba umukanishi i Nyamirambo. Ariko noneho nawe wanyije Kenya West, buriya umva, Ama-G The Black, Ama-G The Black yazahinduye akitwa Amafe The Black. Akitwa Mafishi. Reba nkora musaza Arsene Wenger. Yego, yakoze aho narabubizi, umuntu witwa Chameleone, Chameleone, umuntu w'umugabo yitwa urunyaruka.